ko Yesu ari hafi, isi imurikirwe n'umucyo, maze Yesu agaruke. Nimusingize uwo mwana w'intama watambwe, nimwamamaze ko Yesu agiye kwima. Rero nk'uko wenda bamwe tubimenyereye n'abandi wenda se baje bashyashya, tugiye gukomeza n'ubundi twige ibyigisho byacu, aho turimo twiga igitabo cy'intambara ikomeye, twifuza cyane mu mitima yacu kandi dusaba Imana n'umutima uciye bugufi ngo Imana iduhishurire amabanga ari muri kino gitabo. Ariko ibyo twiga ntitumere wenda nk'abantu bari kwigira amateka cyangwa se ibyo tuzajya kubwira abandi, nubwo no kubifata nabyo ari byiza cyane ko mu by'ukuri n'ubumenyi, kugira ubumenyi ku byanditswe byera nabyo n'ubundi tubibwirwa nk'umugabane umwe abantu b'Imana bagomba kuba bibitseho, kubera yuko bitewe n'iminsi tugiye kuzinjiramo izadusaba mu by'ukuri guhamya n'impamvu z'ibyiringiro byacu. Ariko iki gitabo cyane cyane ndasaba Imana cyane, ari nacyo mba nsaba kandi numva n'umuntu wese yagasabye, ko mu gihe turi kukiga Mwuka w'Imana amurika ku magambo turi kwiga, noneho tukagira ikintu dukuramo mu by'ukuri kijyanye n'iminsi turimo ndetse n'iminsi tugiye kwinjiramo, bikadutera kurushaho gushaka umwiteguro ukwiriye, kugira ngo ubwo Yesu Kristo agiye kuza aze mu by'ukuri dufite umwiteguro mwiza mu mitima yacu. Imana rero idufashe, kandi nzi neza yuko yabisezeranye. Reka rero twishyire mu bwishingizi bwayo kandi iri bubane natwe. Muri kano kanya tugiye kurebana icyigisho cya 18. Ubwashize twari turimo tureba icyigisho cya 17 cyavugaga ngo integuza za mu gitondo, ariko noneho tugiye kurebana icyigisho cya 18 kivuga ngo umugorozi w'umunyamerika. Reka twongere dusenga Imana n'ubundi mbere ko dutangira. Turagushimye Imana yacu, izina rye rihabwe icyubahiro. Tugushimiye yuko utuzanye muri uyu mwanya mwiza. Ndakwinginze cyane ngo ubwo tugiye kumbura ijambo ryawe tuvuga, uve wihange muri nge, uvuge nturewe nawe, uvuge iby'ubushake bwawe, kandi abumva bumvishwe nawe, dusoze twese kugireho umugisha mu izina rya Yesu, amen. Umugorozi w'umunyamerika nicyo cyigisho tugiye kwiga, kandi ubwashize twari turimo twiga cyisho cyavuga ngo integuza za mu gitondo. Ndagira mbabwire yuko ibi byigisho byombi bifite aho bihuriye, cyaba icyigisho cya 18 kivuga ngo umugorozi w'umunyamerika ndetse n'icyigisho kivuga ngo integuza za mu gitondo, bifite ahantu bihurira, kubera yuko iki cyigisho twabonye cya 17 kivuga ngo integuza za mu gitondo kimeze nkaho aho cyasubikiye harimo habaye moteri mu by'ukuri mu bintu turi buze kubona mu cyigisho cya 18. Bimwe mu byateye uyu mugorozi tugiye kubona w'umunyamerika, bimwe mu byamuteye kumva agize ikanguka ridasanzwe, nibyo twabonye mu cyigisho cya 17 cyavugaga ngo integuza za mu gitondo. Integuza za mu gitondo nk'uko twabonye yuko ni ibintu byose byakanguye cyangwa se byabanzirizaga, ni ibimenyetso byose byagaragaye byabanzirizaga kugaruka kwa Yesu Kristo, nk'uko yari yarabivuze mu bitabo bigiye bitandukanye, ngo twabonye muri Yoweri, muri Matayo 24 ndetse no mu byahishuwe cya 6 harimo ibimenyetso Yesu Kristo yari yaravuze bizabanziza kuza kwe. Ibyo bimenyetso rero byagombaga kubanziza kuza kwa Yesu Kristo, nibyo byitwa integuza za mu gitondo, kuko igitondo bisobanura igihe cyo kuza kwa Yesu Kristo. Ibyo bimenyetso cyangwa integuza zose twagiye tuzibona uburyo zagiye zisohora, kandi zigasohora nk'uko Yesu Kristo yari yarabihanuye abibwira abahanuzi ndetse n'intumwa ze. Twabonyemo iby'umutingito w'Irizibone,
tubonamo uburyo ukwezi izuba ryijimye, tubona uburyo ukwezi kwahindutse amaraso. Ibyo byose ni ibimenyetso ari byo mu by'ukuri byitwaga integuza za mu gitondo. Kandi ibyo bimenyetso mu buryo bw'umwuka twabonye uburyo natwe kuri iki gihe biriho, kandi bitwereka yuko koko twegereje igitondo natwe, kubera ko ibyo bimenyetso mu buryo bumwe cyangwa ubundi natwe birimo biragenda bisohora. Nubwo bwose mu by'ukuri twe tudashobora kumva wenda se twabonye twasomye ngo iby'igishyitsi kiri zibone, ariko mu buryo bw'umwuka n'ubundi igishyitsi kinasobanura ishungura, gisobanura ishungura, kuko mu bwoko bw'Imana hagomba kubamo ikintu cyitwa inyeganyega. Rero icyo ni kimwe mu bintu bigomba kutwereka yuko ubundi turi kwegera iherezo. Kandi ndagira mbabwire yuko iyi minsi turimo ni iminsi yo gushungurwa cyane, kubera yuko ibintu bimaze kuba byinshi cyane. Ubu turi mu gihe cy'ishungura mu buryo budasanzwe, turi mu gihe cy'inyeganyezwa ry'ubwoko bw'Imana. Kandi iryo nyeganyezwa, ijambo ry'Imana ritubwira yuko hari ikintu kigomba kuba kiriteye. Nimubona muri iyi minsi hariho gushungurwa gukomeye cyane, ikintu kigomba gutera ibyo bintu ni stress testimony, cyangwa se ni ibihamya byahuranyije. Ubuhamya bwahuranyije bw'umuhamya nyakuri ku bwoko bw'Imana bugomba gutera inyeganyega, Ibyo byose twarabibonye, kandi icyiciro cya 18 tugiye kwinjiramo nacyo reka twihute cyane turebe amakuru yacu. Umugorozi w'umunyamerika. Mbese uyu mugorozi w'umunyamerika ni uwuhe, kandi adufitiye makuru ki? Mbese ni iki mu by'ukuri ijambo ry'Imana rivuga kuri uyu mugorozi? Uyu mugorozi ndifuza yuko dutangira dusoma paragrafe ya mbere ya kino gice cya 18, ni ku ipaji ya 230. Hari amagambo avuga ngo umugabo w'intungane wari umuhinzi mworozi ufite umutima wumvira, kandi wari warageze aho ashidikanya ububasha mvajuru ibyanditswe biziranenge bifite, nyamara kandi akaba yarashakaga kumenya ukuri nta buryarya. Niwe muntu Imana yatoranyije mu buryo bw'umwihariko kugira ngo ajye ku ruhembe rw'imbere mu kwamamaza ukugaruka kwa Kristo. Kimwe n'abandi bagorozi benshi, William Miller yari yaragize imibereho y'ubukene mu buto bwe, bityo bituma yiga amasomo akomeye yo gukoresha imbaraga no kwitanga. Uyu mugorozi w'umunyamerika, ngira ngo wenda se ijambo ry'Imana hano riri kuvuga, cyangwa se muri kino gitabo uri kuvugwa hano, tubonye yuko yitwa William Miller. Uyu William Miller ngo yari umuhinzi mworozi, kandi uyu William Miller yari yaragezeho mu by'ukuri yumva ashidikanya ijambo ry'Imana, ububasha bw'ijambo ry'Imana. Ariko nubwo bwose mu by'ukuri ngo yashidikanyaga ububasha bw'ijambo ry'Imana, nta nubwo mu by'ukuri ngo muri we yagiraga uburyarya, nibwo bumenyi yari afite, ariko ngo ni umuntu washakishaga kumenya ukuri. Rero Imana yitegereza mu mutima w'uwo muntu, nubwo bwose mu by'ukuri ku bumenyi yari afite wabonaga afite ikintu kimeze nko gushaka kurwanya ububasha bw'ijambo ry'Imana, ariko Imana yamubonagamo ikindi kintu kirenze icyo abantu bashobora gutekereza cyangwa se kumubonamo, maze Imana imutoranyiriza umurimo udasanzwe nk'uko hano tubisomye. Kimwe hano bavuze ngo niwe muntu Imana yatoranyije mu buryo bw'umwihariko kugira ngo ajye ku ruhembe rw'imbere mu kwamamaza ukugaruka kwa Yesu Kristo. Nubwo bwose yari ameze gutya, ariko Imana yamubonye n'ikintu kidasanzwe, kandi abaye gutoranyiriza kuzakora uyu murimo wo kwamamaza ko Yesu Kristo agiye kugaruka. Uyu William Miller rero ndifuza ko tubanza kureba ku mateka ye gakeya, maze hasigaye turebe umurimo yakoze, kandi natwe dukuremo icyigisho kitureba mu gihe cyacu. William Miller, hari ikindi kintu bavuze ku paragrafe ya 2 ku ipaji ya 131, baravuze ngo yari ateye neza, afite amagara mazima, kandi no mu bwana bwe yagaragaragaho ko ibyo byarushagaho, kandi no mu bwana bwe yagaragagarwaho n'ibimenyetso byo kuba umunyabwenge
ninde w'indengakamere. Uko yakuraga niko ibyo byarushagaho kugaragara. Intekerezo ze zari zikangutse kandi zarateye imbere, bityo yagiraga inyota nyinshi yo kumenya. Hari ikintu gikomeye cyane hano nigiye ku muntu bita William Miller, kandi mbona kwiriye kuba amahame y'abantu b'Imana, cyane yuko William Miller, ndagira mbabwire tutari twakomeza, William Miller ubundi ahagarariye abantu bagomba kubwiriza ubutumwa bwo kugaruka kwa Yesu Kristo mu ijwi rirenga ku musozo wa nyuma. Rero William Miller nk'uko yabwirije ko Kristo agiye kugaruka, tugomba kubona irindi tsinda ry'abantu muri ino minsi yacu nabo babwiriza ibyo kugaruka kwa Yesu Kristo. Ariko William Miller hari ikintu hano ijambo ry'Imana riri kumuvugaho, kandi icyo kintu natwe gikwiriye kuba kituranga. Ikintu cya mbere hano baravuze ngo yari ateye neza afite amagara mazima. Iyi ni ingingo ya temperance ivuzweho William Miller. Nituza kureba ibintu Imana yamukoresheje, nituza kureba umurimo Imana yamukoresheje, ntabwo mu by'ukuri turi buze kuba bakazitereyemo, ahubwo turaza gutekereza kuri uyu muntu Imana yakoresheje, uburyo yari ameze, kugira ngo ahari wenda twumve n'iki Imana yahereyeho. Ntabwo Imana yahereye ku muntu witwaraga uko abonye, ahubwo hano bavuze ngo yari afite amagara mazima. Nize ko nibuka amagambo umuja w'Imana yanditse mu gitabo cy'Ivuzwe byose, ndetse no mu gitabo cy'Ibyaduka byo mu isi y'imperuka, bavuga ku muntu bita Yohana Umubatiza, bavuze ukuntu ngahagarariye abantu bagomba kubwiriza ubutumwa bwa Marayika wa gatatu mu ijwi rirenga. Barangije baravuga ngo imibereho y'uwo muntu w'Imana bita Yohana Umubatiza igomba, niyo mibereho abantu bagomba kubwiriza ubutumwa buheruka nabo bagomba kuba bafite. Uburyo yirindaga, imirire ye, iminywere ye, imigendere ye, ngo igomba kuba ipica n'ubundi abantu b'Imana bagomba gusoza uyu murimo. Rero hano bise kubihuza neza n'ibyo William Miller nawe ngo yari afite amagara mazima. Ndagira mbabwire yuko kuri icyo kintu cya Yohana Umubatiza banditse amagambo akomeye cyane. Baravuga ngo nk'uko mu by'ukuri Yohana Umubatiza Marayika yari yaramubujije kugira igisindisha na kimwe cyangwa se ikintu cyanduza umubiri ashyira mu mubiri we, kubera yuko ngo yagombaga kuzuzwa mwuka w'Imana, niko natwe ngo tugomba kwirinda ikintu cyose gishobora guhumanya urusengero rwa mwuka imibiri yacu. Niba natwe tugomba kuzuzwa mwuka w'Imana muri iyi saha ya nyuma, kugira ngo tubwirize ubutumwa nk'ubwo Yohana nawe yabwirije. Niyo mpamvu ngubu ngira ngo mbabwire yuko tugeze mu gihe gikomeye cyane, aho tugomba kumvira Imana kandi tukayumvira ku murongo wayo. Ubu ndagira mbabwire yuko Babuloni muri iyi minsi ifite mu by'ukuri amahame yayo agenga ubuzima, ariko n'Imana nayo yatanze amahame yayo agenga ubuzima. Nk'uko ubutumwa bwa Marayika wa gatatu bufite ukuboko kw'iburyo ariko temperance, kandi uko kuboko kw'iburyo k'ubutumwa bwa Marayika wa gatatu, ubwo butumwa bukaba bwarahishuwe mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi, niko Babuloni nayo muri iyi minsi ifite ukuboko kw'iburyo kw'inyigisho z'ibinyoma zayo. Kandi ndagira mbabwire yuko ubu ngubu ahantu duhagaze ubu ngubu Satani arimo arashaka yuko ukuboko kw'iburyo kwatanzwe n'Imana k'ubutumwa bw'abamarayika batatu abantu bagukuraho amaso, maze mu bitekerezo byabo bakemera ukuboko kw'iburyo k'umunyabugome kwa Satani. Ni ibintu bihanganye cyane, kandi ubu nibyo duhagazemo, kandi ubu ni rwo rugamba isi yose irimo. Hari ukuboko kw'iburyo kwashyizweho n'Imana, ubu ni ubutumwa bwo kwitungira amagara mazima boreka mu bitabo byahumetswe. Hari n'ukuboko kw'iburyo Babuloni iri kuzana kugira ngo igukangurire abantu bose, ariko icyo ni igihimbano cya Satani. Abantu bakwiriye kwitungira amagara mazima, abantu bakwiriye gutunga imibiri yabo, bakirinda ikintu cyose bazi gishobora guhumanya umubiri wabo ko cyinjira mu mubiri wabo, niba bifuza gukora umurimo nk'uwo Yohana Umubatiza yakoze. William Miller ikintu cya mbere tugiye kumureberaho ni uko ngo yari afite amagara mazima. Ariko ikindi kintu cya kabiri ngiye kubabwira kuri William Miller yari afite natwe kigomba kuturanga, ni umuntu mu by'ukuri ngo baravuze ngo kandi mu bwana bwe yagaragaraga, ndashaka amagambo hano ngo intekerezo ze zari zikangutse kandi zarateye imbere, bityo yagiraga inyota nyinshi yo kumenya.
ndagira mbabwire yuko ubu Imana ikeneye kutuvutsamo, dukeneye gusaba Imana kugeza ubwo Imana idukanguramo inyota yo gushaka kumenya, cyane yuko ubundi kwizera kwacu kuzanashingira ku bumenyi dufite, kwizera kwacu kuzashingira ku kumenya, kuko kwizera ngo ni ukumenya ibyiringirwa nawe warangiza ntubishidikanye. ndagira mbabwire ko urugero rw'ubumenyi dufite mu byanditswe byera burya ni narwo rugero rwo kwizera tuzaba dufite. niyo mpamvu kwizera abantu bagira nta nubwo kungana, buri muntu wese ngo Imana imugenera kwizera, ariko burya kwizera kunashingira no ku bumenyi mu byanditswe byera abantu bafite, kubera yuko kwizera ntigushingira ku cyuka, kwizera ntigushingira ku byo umuntu yiyumvamo, kwizera gushingira ku byiringirwa byo mu ijambo ry'Imana. ibyo nibyo tugenda tugashyiraho ibirenge byacu kugeza ubwo naho isi yose yahaguruka, naho isi yose yavuga ko igiye kutwica, naho isi yose yavuga ko igiye kudutwika, ibyo bintu iyo tubishikamishijeho umutima tukaba tuzi ko ari Imana yabivuze, ibyo byiringirwa tuba tugomba kubyizera tutabishidikanya, kuko ari Imana yabivuze. William Miller icyo ni ikintu cya kabiri, ngo yagiraga inyota yo kumenya. Yagiraga inyota yo kumenya. Paragrafu ya 3, nyina yari umubyeyi urangwa n'ubutungane, kandi mu bwana bwe Miller yari yarigishijwe iby'idini, ariko igihe yari ingimbi yaje kuyoboka ishyirahamwe ry'abizeraga ko Imana yaremye isi ikayiha amategeko ikurikiza, maze ntiyongere kuyitaho. Reka mbabwire bene data, hari ikintu gikomeye cyane twakunze kubona mu byigisho by'intambara ikomeye twari turi kwiga. Twagiye tubona kenshi yuko abana uburere bagiye babona, cyangwa se mu by'ukuri umurimo bagiye bakora, banawukeshaga ababyeyi babo. Twabonye iby'abawaridense, tubona uburyo ababyeyi babo bitaga ku bana babo cyane, bakabashishikariza kwiga ijambo ry'Imana, ndetse mu by'ukuri no gushaka Imana bakiri bato cyane. Twabonye ibya Yohani Wycliffe ndetse n'abandi bagorozi benshi cyane. Twabonye ibya Martin Luther, twabonye iby'umuntu bita Zwingli. Abo bose twabonye yuko bari bafite ababyeyi babo bakunda Imana cyane, maze gukunda Imana kw'ababyeyi bikabera umugisha n'abana. Ariko muri iyi minsi hari igihe ubona rwose ababyeyi babo bameze nk'aho batazi inshingano Imana yabaragije, inshingano Imana yabahaye ku bana babo, maze ukabona bigendera uko babyumva, ukabona n'abana nabo bigendera uko babyumva. Ariko nasomye amagambo yanteye ubwoba cyane, ngira ngo mbwire abantu bose bafite abana b'ababyeyi, kandi ayo magambo ngira ngo n'abana bose bashobora kuzumva iki cyigisho bazayatega amatwi. Ni amagambo ateye ubwoba cyane. Nasomye amagambo agaragaza neza yuko mu rubanza rw'Imana umubyeyi wese, mbere yuko mu by'ukuri ashobora kwinjira mu bwami bw'Imana, Imana ngo izamubaza iki kibazo gikomeye cyane. Izamubaza ngo mbese abana banjye abana naguhaye bari hehe? Kandi ngo kuri icyo kibazo hazagenzurwa buri kantu kose, harebwe niba umubyeyi yarakoze uruhare rwose yagombaga gukora, maze nibigaragara yuko hari uruhare atakoze, nibigaragara yuko hari ahantu yageretse akajengeka, nibigaragara yuko hari ahantu yatekereje ko buzacyana ayandi, kwinjira mu bwami bw'Imana ntibizashoboka. Urubanza ruzamutsinda, amaraso y'abana azayabazwa, kandi n'abana nabo Imana izababaza imiburo ababyeyi babo bagiye babahereza. Ibyo bintu bakabifata nk'ibintu by'ibikino, ibyo bintu bakabihindura urw'amenyo. Niyo mpamvu kuri buri ruhande rwose, niba hari n'igihe cyapfushijwe ubusa, niba hari n'igihe ababyeyi bitwaye nabi, niba hari n'igihe abana nabo batumviye ababyeyi ku miburo babahereza ngo bitegure ubwami bw'Imana bugiye kwimika vuba bidatinze, igihe n'iki cyo guhindura uburyo, haba ku babyeyi bakagenda bakajya imbere y'Imana bakayisaba imbabazi ku burangare bagize, bagafata igihe bagapfukama bagasenga, kandi Imana izabumva iri mu ijuru ibababarire. Imana izabumva iri mu ijuru ibababarire. Kandi nubwo bwose bigaragara yuko turi mu gahe ka nyuma, Imana ishobora kubahereza uburyo kandi ikagenderera imitima y'abana babo bagahinduka. Ariko kandi abana baramutse babaye mu mwanya mu by'ukuri wo kutumva imiburo, Imana yababarira abo babyeyi mu by'ukuri. Ariko
hakwiriye kubaho gukanguka cyane. Buri muntu wese agakora uruhare akwiriye gukora mu gihe gisigaye, kandi mu by'ukuri naho umuntu yagenze nabi agasaba Imana imbabazi, maze akayisaba kugira ngo byibura mu gahe gasigaye Mwuka w'Imana akore ku mitima y'abana, kandi Mwuka w'Imana akangura imitima y'umuryango. Nk'ubu reka mbabwire, hari ibintu bibabaje cyane mu kanya nari ndimo mbibwira umuntu umwe, kubona muri iyi minsi ukabona iyo ndebye ahantu isaha gihanuzi igeze, nkabona uburyo muri iyi minsi ushobora kubona imiryango itari kumva ibintu kimwe neza, nkabona uburyo ushobora kubona umugore n'umugabo batari kumva ibintu kimwe neza. Ibyo bintu ndagira mbabwire yuko biri mu bintu bibabaje muri iyi saha turimo, kubera yuko bimeze gute se? Ni nka kwa kundi ubona umuntu mu by'ukuri nyine agiye kwiyahura, kandi ukabona nta n'icyo wabikoraho, wenda ukabona umuntu mu by'ukuri yamaze kwishyira mu mugozi yinaganitse, kandi udashobora no guhita kumufata ngo umushyikire, wenda si icyo gikorwa uhite kugihagarika, ukabona uwo muntu mbese yuko yatangiye process yo gupfa kandi nta n'icyo wabikoraho. Iki gihe tugezemo, kubona umuntu utari gukanguka ngo abone ibintu biriho. Bukanya twaganiraga mama Cedric no ari kumbwira ngo umubwiriza umwe aherutse kuvuga ngo umuntu udashobora kubona yuko isi iri mu maheruka, uwo muntu wenda se ashobora kuba mu by'ukuri ni umwana. Icyambere cyo wavuga ko ari umwana, ni umwana cyangwa se ni umusazi, kandi koko niko bimeze. Ndagira mbabwire yuko umuntu utari kubona yuko isi igeze mu maheruka, wenda ashobora kuba ari umwana cyangwa se mugana akaba ari umusazi, ariko ubundi ku muntu wese mu by'ukuri ufite ubwenge buzima, ufite ubwenge bukora neza, ndagira mbabwire yuko isi iri guca amarenga, kandi buri kimenyetso, buri kintu cyose kiri kuri iyi si kiri kugaragaza yuko iyi si yamaze guhungabana, iyi si yamaze guta umurongo, kandi biri kugaragaza yuko Yesu Kristo agiye kugaruka. Rero reka nikomereze, nari mvuze ku bya nyina William Mireri, ariko mu by'ukuri baravuze ngo ariko igihe yari ingimbi yaje kuyoboka ishyirahamwe ry'abizeraga ko Imana yaremye isi ikayiha amategeko ikurikiza maze ntiyongere kuyitaho. Mbese iyi nyigisho mwamuzi yuko n'ubundi muri iyi minsi ariyo nyigisho Papa Francis ari gushyigikira mu buryo budasanzwe. Mbese mu kwezi kwa 10 umwaka wa 2019 mwaba mwibuka inama yabereye i Vatican yagombaga kuba mu kwezi kwa 5 ku itariki 14 2019, ariko bitewe n'ibihe bitewe na gahunda zabayeho iyo nama ikimurwa, yagomba kuba mwaka 2020 mu kwezi kwa 5 2020 ku itariki 14, ariko bitewe n'uko coronavirus yari yaje iyo nama yimurirwa mu kwezi kwa 10. Ni inama aho bavugaga Global Educational Pact, Global Educational Pact, aho barimo bavuga ko hakwiriye kuba icyo bitaga ngo ni creating new humanism. Bavugaga neza yuko uburezi bukwiriye kongera kuvugururwa. Iyo nama yagombaga yateraniyemo abayobozi b'amadini ndetse n'abayobozi mu bya politike benshi, bari barimo bavuga ikintu gikomeye cyane. Bari barimo bavuga yuko mu by'ukuri hakwiriye kongera kubaho gutekereza kuzana uburezi bushya. Baravuga ngo ubundi Imana yararemye, imaze kurema, irangije ifata isi yishyiraho ngaho, ntabwo yongeye kuyitaho, iyihereza abantu ngo bayiteho. None isi igeze aho mu by'ukuri imaze kwangirika, ikirere kimaze kwangirika no guhindagurika, ngo none abantu nibaramuka badafashe ingamba ngo bite ku isi Imana yabajugunyiye, ibyo bizaba bibareba, isi izabangirikana, kandi abantu bose isi mbese bavugaga yuko abantu isi igomba kwivumbura ikamera nk'aho isoje, kandi abantu bose bagapfa. Barangije baravuga ati rero Imana yaremye isi irangije irigendera, ubu nta hacu ho kugira ingamba dufata kuko isi iri kugenda yangirika. Nibwo rero hahise kwaza ubucurabwenge bwa Papa Francis bwo kuvuga bukubiye muri la nyandiko yitwa Laudato Si, aho mu by'ukuri avuga ngo isi biragaragara yuko iri kugenda ihindagurika, imihindagurikire y'ikirere iri kugenda imihindagurikire y'ikirere
irimo igenda ikataza ijya mbere, akavuga yuko ibyo bintu bifitanye isano nuko abantu badasenga ku munsi w'icyumweru, kandi ko ibyo bintu bizahagarara ari uko abantu basenze ku munsi w'icyumweru. Inyigisho nk'iyi ngiyi William Mireye n'undi yari yafashe avuye ku nyigisho yari yarigishijwe na nyina, n'ubundi n'iki gihe iriho, kandi mu by'ukuri n'inyigisho yazanywe na Papa Francis, kandi iyo nyigisho igendereye kugira ngo isi yose ihatirwe kuruhuka ku munsi w'icyumweru. Bakomeje bavuga ngo kubera ko bari batuye hagati y'ibigo bya gikristo ku rwego runaka, imico yabo yari yarahinduwe n'ababazengurutse. Bakeshaga Bibiliya, imico yatumaga baba abantu bubashwe kandi biringirwa. Nyamara izo mpano nziza zaje guteshwa umurongo kugeza ubwo zivamo imbaraga yarwanyaga ijambo ry'Imana. Kubo kwifatanya n'aba bantu byatumye Mireye nawe agira ibitekerezo n'ibyo bakiri kuvuga izi nyigisho yazigiyemo, maze biza gusoza mu by'ukuri nawe arimo arwanya ijambo ry'Imana. Ariko iyo turebye ku paragrafe ya nyuma ya kino gice, tubona yuko William Mireye nubwo mu by'ukuri yari yarihaye amahoro ari muri izo nyigisho, ariko hari ikintu ngo cyaje kuba muri we, n'ubundi yumva abuze amahoro y'umutima. Baravuze ngo nubwo byari bimeze bityo, yakomeje kugumana ibitekerezo mu gihe cy'imyaka 12. Ubwo yari afite imyaka 34 y'ubukuru, Mwuka Muziranenge yemeje umutima we ko ari umunyabyaha. Nta byiringiro yakuraga mu myizerere ye ya kera by'uko nyuma yo gupfa abasha kuzagira umunezero. Ahazaza he hari hijimye kandi hari ubwihebe. Nyuma yaho ubwo yavugaga uko yumvaga amerewe muri icyo gihe, yaravuze ati, gutekereza ibyo kurimbuka burundu byanteraga ubwoba ngahinda umushyitsi, kandi gutekereza kuzabazwa ibyo umuntu yakoze byanyerekaga ko bizarimbuza abantu bose. Ijuru ryari rimbereye nk'umuringa hejuru y'umutwe wanjye, kandi isi yari imbereye nk'icyuma munsi y'ibirenge byanjye. Guhoraho iteka byari ibiki? Kuki urupfu rwariho? Ndagira mbabwire ko William Mireye nubwo bwose yari yaragiye muri izo nyigisho zitandukanye, ariko n'ubundi buntu byigeze bimuhereza amahoro y'umutima. Yahoraga yumva afite ikidodo, yahoraga yumva afite guhangayika, iteka ryose yatekereza yuko azapfa, akumva ibyo bintu bimuteye ubwoba kugeza ubwo yumvise abuze amahoro. Bakomeje bavuga ngo yabayeho atyo abimaramo amezi runaka. Aravuga ati, bidatinze imico y'umukiza yinjiye mu ntekerezo zanjye, numva ko hagomba kuba hariho umuntu mwiza kandi w'umunyampuhwe witangiye ngo atwezeho ibicumuro byacu, bityo akadukiza umubabaro w'igihano n'icyaha. Ntera ko numva ukuntu uwo muntu agomba kuba yuzuye urukundo, kandi ntekereza ko nkwiriye kwishyira mu maboko ye kandi nkiringira imbabazi ze. Nyamara muri gihe havutse ikibazo, ese umuntu yagaragaza ate ko umuntu nk'uwo abaho? Uretse kubona igisubizo muri Bibiliya gusa, nasanze ko ntashobora kubona igihamya cy'uko umukiza nk'uwo abaho cyangwa iby'ubuzima bw'ahazaza. Ndagira mbabwire ko William Mireye nk'uko twatangiye tubibona yuko Imana y'ubwayo yaramwirebeye, igira uburyo yirarikira umutima we, kandi ijambo ry'Imana tugaragariza yuko irarika ry'Imana rica mu buryo bwinshi. Bamwe bashobora kurarikwa bumvise ijambo ry'Imana ryigishwa, abandi bashobora kurarikwa binyuze mu byago, abandi bashobora kurarikwa binyuze mu bitangaza Imana ibakoreye, abandi bashobora kurarikwa n'ijwi rya Mwuka w'Imana rikorana n'imitimanama yabo. Rero William Mireye igihe yari ari mu majune, igihe yari ayoboye icyo gukora, igihe yumvaga nta mahoro afite bitewe n'uko umutima we waregwaga ibyaha, ikintu gikomeye cyane Imana y'ubwayo yaramwishakiye. Mwuka w'Imana akora n'umutimanama we kugeza ubwo muri we yumvise yuko hashobora kuba hariho undi muntu ushobora kubabarira ibyaha by'umuntu. Kandi William Mireye ibi bintu yarabyizeye kugeza ubwo yumvise atangiye kugira amahoro mu mutima we. Ariko none asigaye ikibazo cyo kwibaza ngo mbese ibi bintu nabihamiriza abantu nde? Igihe yibaza icyo kibazo ahantu yakurira ihamya, ngo yashatse ahantu hose arahabura, asanga ahantu honyine ashobora gukura bihamya yuko hari umukiza ushobora kubabarira ibyaha by'abantu. Aho hantu yasanze nta handi ari mu byanditswe byera. Amaze kubona yuko aho hantu nta handi ari mu byanditswe byera,
bakomeje bavuga ku iparagrafu ya gatatu ku ipaji 232 ngo nabonye ko Bibiliya yerekana uwo mukiza nk'uko nabyifuzaga. Mu yandi magambo yagize icyifuzo cyo gushaka kwereka abantu yuko hari umukiza ushobora gukuraho ikidodo cy'ibyaha umuntu ibyaha ashingwa mu mutima we. Abona yuko hariho uwo muntu, ariko nabwo kumwumvisha abantu biramugora cyane. Noneho Mwuka w'Imana amwemeza ko nta kindi gitabo gishobora guhamya uwo muntu uretse ibyanditswe byera. Nabonye ko Bibiliya yerekana uwo mukiza nk'uko nabyifuzaga, kandi natangajwe no kubona uko igitabo kitahumetswe cyashoboraga gusobanura amahame mu buryo butunganye kandi buje rwose n'ubukene bw'isi yacumuye. Byabaye ngombwa ko nemera ko ibyanditswe byera bigomba kuba ari ihishurwa ryavuye ku Mana. Ibyanditswe byampindukiye umunezero, kandi Yesu ambera inshuti. Umukiza yampindukiye umutwaro uruta abandi bose, kandi ibyanditswe byari byarambereye umwijima ndetse nkabibonamo ibitekerezo bivuguruzanya. Noneho byampindukiye itara rimurikira ibirenge byanjye n'umucyo umurikira inzira yanjye. Intekerezo zanjye zaratuje kandi nanyurwa. Mbona ko Umwami Imana imbereye igitare mu nyanja rwagati y'ubuzima. Noneho Bibiliya niyo nigaga ku mwanya wa mbere, kandi mu by'ukuri nshobora kuvuga ko nayiganaga umunezero mwinshi. Naje kuvumbura ko batari barambwiye n'icya kabiri kibiyirimo. Nibajije impamvu ntari narigeze mbona ubwiza bwayo mbere, kandi ntangazwa no kuba narayirengagije. Ibintu byose umutima wanjye washoboraga kwifuza byarahishuwe, kandi mbona n'umutima w'indwara yose y'ubugingo bwanjye. Sinongera kugira amatsiko yo gusoma ibindi bintu byose, maze ndundurira umutima wanjye mu kwakira ubwenge buva ku Mana. Amen. Mbega ibintu byiza! William Mireri Imana yaramugendereye, kandi ndagira mbabwire yuko umuntu wese Imana igendereye, umuntu wese Mwuka w'Imana yakoze ku mutima, umuntu wese Yesu Kristo agiriye neza, kimwe mu kintu gihita ko kiranga uwo muntu ni uko uwo muntu agira inyota yo kwiga ijambo ry'Imana. Mu gitabo cy'Intambara Ikomeye ku ipaji ya 362 hari amagambo ngira ngo mbasomere bavuze agaragaza mu by'ukuri ikimenyetso kigaragaza umuntu Mwuka w'Imana yakozeho, ikimenyetso kigaragaza umuntu Mwuka w'Imana yagendereye, ikimenyetso kigaragaza umuntu wihariye by'ukuri ni iki ngiki. Baravuze ngo mu mutima wahindutse utarahindutse, baravuze, reka ndeba ayo magambo. Nshobora gutahita ko nyabona, ariko ikintu bavugaga nuko amagambo ashobora kuba ari mu cyisho kivuga ngo ububyutse bwo muri iki gihe. Ni amagambo agaragaza yuko ku muntu wese wahindutse by'ukuri, nuko avuga ku muntu wese wahindutse by'ukuri kugirana isano n'Imana ni ibintu bizahoraho. Nicyo kintu ngo umuntu azumva yagize nyambere kurenza ikindi kintu cyose ajya yumva kiza mu bwonko bwe. Kugirana isano n'Imana bizafata umwanya wa mbere muri we. Icyo nicyo kintu kigaragaza umuntu wahindutse by'ukuri, kandi ibyo bintu ntabwo bikora byihingamo, ahubwo ibyo bintu yumva bimwahagiza. Ibyo bintu iyo atabikoze yumva umwijima wabuditse. Ibyo bintu iyo umunsi ushize atabikoze yumva atanameze neza. Kugirana isano n'Imana, isano ihoraho, nicyo kintu kiba kidondagura mu mutima w'umuntu wahindutse by'ukuri. Rero William Mireri nawe ngo niko yari ameze Mwuka w'Imana amaze kumugenderera. William Mireri rero tugiye gukomeza turebe kubye kugira ngo tuze kugera mu by'ukuri hirya, tureba uburyo Imana yaje kumuhamagarira iriya nshingano yo kwamamaza ko Yesu Kristo agiye kugaruka. Igihe William Mireri yari amaze gukangukira kwiga ijambo ry'Imana, hari ikintu hano bavuga ku paragrafe ya nyuma paji ya 332 baravuze ngo kuva ubwo Mireri yemeye kumugaragara ko yizera idini yari yaragiye asuzugura. Ubwo ni idini y'ibyanditswe byera. Nkomeje cyane, ariko inshuti ze zitizeraga ntizabuze kuzana ibitekerezo byose nawe ubwe yajyaga
arwanya ubushobozi mvajuru ibyanditswe bifite. Mu yandi magambo murabona yuko iteka ryose iyo umuntu ahindutse, bamwe mu bantu bahita ko Satani acishamo kugira ngo bamugushe ni inshuti ze. Nicyo kintu cya mbere Satani akora kugira ngo uwo muntu amuce intege. Kuva ubwo Mireri yemeye ku mugaragaro ko yizera idini yari yaragiye asuzugura, ariko inshuti ze zitizeraga ntizabuze kuzana ibitekerezo byose nawe ubwe yajyaga atanga arwanya ubushobozi mvajuru ibyanditswe bifite. Ntabwo rero yari yiteguye kubasubiza, ariko yatekereje ko niba Bibiliya ari ihishurwa ryakomotse ku Mana igomba kwisobanura ubwayo, kandi atekereza ko ubwo yatangiwe kwigishwa umuntu igomba gusobanurwa kugira ngo abashe kuyumva. Yiyemeje kujya yiyigisha ibyanditswe kugira ngo ashobore gusobanukirwa n'ibivuguruzanya muri Bibiliya niba ntaho bihurira bikuzuzanya. Urumva ko abo bantu barazaga bakamucarenjinga, ariko nawe agira kwizera aravuga ati niba iki gitabo mu by'ukuri cyarahumetswe n'Imana, ibintu bigaragara nk'aho bitumvikana, ubwo bifite uburyo mu by'ukuri ijambo ry'Imana ryo ubwaryo ryisobanura, ibyo bintu bigasobanuka bikumvikana. Ibyo bintu abyizera cyo, noneho we atangira urwo rugendo rwo kwiga ijambo ry'Imana, yiga imirongo ikunze kugorana, akashakashaka mu ijambo ry'Imana kugira ngo arebe aho iyo mirongo yuzuzanyirizanya. Yihatiye kwirengagiza ibitekerezo byose byari bimurimo mbere, kandi yirinda gushyiraho ubusobanuro bwe bwite, akagereranya umurongo n'undi murongo yifashishije amashakiro atangwa ku mpera z'urupapuro n'igitabo kiranga amasomo ya Bibiliya. Ndifuza yuko ahantu tuti bavandimwe tuhigiramo isomo rikomeye cyane ry'uburyo dukwiriye natwe kwiga Bibiliya muri iyi minsi. Ndagira mubwire ko ubu buryo William Mireri yakoresheje bugatuma agera ku bintu bikomeye cyane, natwe ni uburyo Imana iri kwifuza ko dukoresha. Kuko iyo turebye muri Yesaya iyo turebye muri Yesaya igice cya 28, Yesaya igice cya 28 hari amagambo nifuza kubabwira. Yesaya igice cya 28 hari amagambo umuhanuzi Yesaya yavuze uburyo Bibiliya ikwiriye gusobanurwa kugira ngo abantu hato bataza kuyoba cyangwa se bakisanga ahantu Imana ikifuza ko bisanga. Baravuze ku murongo wa 9 baravuga ngo azigisha n'ubwenge kandi azamenyesha ubutumwa, uwo azamenyesha ubutumwa ninde? Nabavuye ku ibere batutse, kuko ibyo ari ugutoza itegeko rikurikirwa n'irindi tegeko, itegeko ku itegeko, umurongo ku murongo n'umurongo ku murongo, aha bikeya hariya bikeya. Iri ni ihame rya Bibiliya ryo kwiga ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana, ibyanditswe byera bisobanurwa n'ibindi byanditswe byera. Pawulo nawe yaravuze ngo dusobanuze iby'umwuka ibindi by'umwuka, mu Rwanda rw'Abikoni igice cya 2 ku murongo wa 9 ugakomeza. Hano bikeya ahandi bikeya, itegeko ku itegeko. Mu yandi magambo ni ugufata ijambo ry'Imana ukarigereranya n'irindi kugeza igihe Imana ikubyarije nk'ikintu cy'agaciro. William Mireri rero nibwo buryo yakoresheje. Yafataga ijambo ry'Imana Bibiliya akayiga, maze none igihe ari kuyiga akagenda akareba ku mashakiro hano hasi, agafata umurongo bavuze akareba undi bahuje nawo, iyo mirongo yose akayisoma. Kandi muzi yuko akenshi iyo turi gusoma ijambo ry'Imana abantu bisomera no magambo yo hejuru gusa, kubera yuko baba bafite jugujugu banihuta. Ntago abantu dupfa guhuza ino mirongo yo hasi maze tugatakobwa ibintu byinshi ijuru ryendaga kutuvumbura kuduhishurira binyuze mu kugenda duhuza imirongo. Ubu buryo William Mireri yakoresheje ni uburyo bwiza cyane, mu by'ukuri ijuru natwe riturarikira gukoresha cyane, yuko tubona yuko igihe yabukoreshaga byasoje Imana imuhishuriye amabanga akomeye cyane, kandi natwe Imana irifuza kuduhishurira ibintu bikomeye cyane. Hano baravuze ngo yakomeje kwiga adasiba mu buryo bunonosoye, atangirira mu itangiriro agasoma umurongo ku murongo. Yahereye mu itangira asoma umurongo ku murongo, ntiyihutaga atabanje kumva ubusobanuro bw'imirongo myinshi ngo busige ibitamusobanukiraga byose bishize. Iyo yahuraga n'isomo ritamusobanukiye, yari afite akamenyero ko kurigereranya n'andi masomo asa naho afitanye isano n'ingingo ariho. Amen.
murabona ko buriya mu Mireri yafataga isomo akarihuza amasomo yose bifitanye isano. Kandi Bibiliya nk'uko mubona uburyo yanditse, burya umurongo wose hasi hari uburyo baba batanze andi masomo yose bifitanye isano. Kandi ayo masomo kuko iyo umuntu yari kuyasoma atuje, ndagira mbabwire ko Imana imuvumburiramo ibintu bidasanzwe, niho umuntu ashobora kumva mu by'ukuri aho Bibiliya yari amateka atangira kumva yihuriye n'inama y'agakiza, uburyo iyo mirongo irebana n'umutima we, uburyo iyo mirongo irimo ubuhanuzi bitewe no guhuza amasomo afite uburyo avuga ikintu kimwe. Ubu buryo buriya mu Mireri yarabukoresheje cyane, kandi noneho Imana mu by'ukuri reka twumve uburyo byaje kugenda. Buri jambo ryose ryahabwaga ubusobanuro bwabyo bwite mu ngingo isomo rivuga, kandi iyo uko yaryumvaga kwahuzaga n'amagambo bibangikanye ntabwo byakomezaga kumubera ingorane. Bityo igihe cyose yahuraga n'umurongo uruhije gusobanukirwa, yabonaga ubusobanuro mu yindi mirongo y'ibyanditswe. Uko yigaga kandi asenga asaba kumurikirwa n'ijuru, ibyari byaramubereye urujijo mbere ntashobore kubisobanukirwa byarasobanukaga akabyumva. Yasobanukiwe n'amagambo y'ukuri k'umunyazaburi avuga ngo guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo, guhabaswa ubwenge. Ndagira mbabwire yuko biriya mu Mireri igihe mu by'ukuri yari yamaze gukanguka, nababwiye yuko mu by'ukuri ibintu gukanguka kwe kwatangiye kubaho nyuma kuko kugeza ku myaka 34 biriya mu Mireri yaracifite umwijima mu bitekerezo, ariko nyuma y'iyo myaka kuzamuka hejuru niho yatangiye kugenda agira ikanguka muri we. Kandi ndagira mbabwire yuko biriya mu Mireri nk'uko tuza kubona umurimo Imana yamukoresheje, uwo murimo yawumukoresheje amaze kugira imyaka 50. Yari umugabo ukuze cyane, ariko ubundi mu myaka ye y'ubuto ntabwo mu by'ukuri yabaye mu mwanya mwiza wo gukorana n'Imana. Ariko uko yagendaga akura, Imana yagiye imwihishurira. Ndagira mbabwire yuko imyaka yose abantu baba bafite, hari igihe abantu bavuga bati twebwe twamaze gukura, ntabwo Imana yari ikigukoresheje ibintu bikomeye. Ndagira mbabwire yuko burya umuntu wese urugero ariho, aramutse yirundumuriye mu Mana nk'uko twabibonye umuntu w'Imana w'iya mu Mireri byagenze, agashaka Imana n'umutima we wose, ndagira mbabwire yuko Imana yamukoresha ibintu bikomeye. Biratangaje kubona umuntu w'imyaka 50 kandi utaramenye Imana akiri muto cyane, wagiye uca mu ngisho z'ubuyobe, ariko ukabona hejuru y'imyaka 30 ishira 40 ni Imana imugendereye kugeza ku myaka 50, tukaba turi buze kubona ibikorwa bitangaje Imana yamukoresheje byanyegageje isi yose. Niyo mpamvu kuri buri rwego rwose umuntu azaba afite umuntu uzamuhagarara iruhande kugeza ubwo isoni zizamukora. Ntabwo azavuga ngo ngiye ngo nari ngeze mu myaka ngo yo hejuru, ngo nari maze. Oya, hazaba hari abantu muri iyo myaka bashatse Imana n'umutima wabo wose, Imana irabihishurira kandi baha misiyo bayikorera umurimo utangaje cyane. Niyo mpamvu babwira ngo ubu ngubu nta rwitwazo umuntu afite. Ku rugero rwose umuntu ariho, Imana ishobora kumwereka umurimo yamukoresha aramutse ayegereye cyane akayishakana umutima we wose. Buriya mu Mireri yakomeje kwiga ijambo ry'Imana muri ubwo buryo, maze rero noneho bigeze muri iki gihe, ndagira mbabwire yuko nk'uko twabonye mu cyisho cya 17 cyavuga ngo integuza za mu gitondo, hari mu myaka hari hashize igihe ibimenyetso byo kwa Yesu Kristo bigenda bitambuka, arizo nteguza twabonye. Izuba ryarijimye, ukwezi ni kwa umwezi wako, habaho ibishyitsi. Buriya mu Mireri rero muri icyo gihe ibyo bimenyetso byose yari yaragiye abibona. Ariko noneho buriya mu Mireri nk'uko yari gusoma ijambo ry'Imana, yaje kwiga igitabo cya Danieli n'ibyahishuwe, nacyo akimbikamo. Igihe akimbikagamo rero yakoresheje ubu buryo n'ubundi yakoreshaga, ahuza umurongo n'undi murongo, agenda ahuza umurongo wose n'undi murongo. Noneho rero igihe yigaga iki gitabo cya Danieli n'ibyahishuwe, nibwo yaje mu by'ukuri igihe igitabo cya Danieli n'ibyahishuwe yarushaho kugenda asobanukirwa n'ubuhanuzi. Hano iyo dusomye hano wenda reka tume paragrafe yize igitabo cya Danieli n'ibyahishuwe abishishikariye cyane, agakoresha uburyo bwo gusobanura nk'uburyo yakoreshaga yiga ibindi byanditswe. Nihuse cyane byasoje ibintu imvugo shusho nk'ibyo abantu benshi babona mu gitabo cya Danieli n'ibyahishuwe, kuvuga ngo inyamaswa, amahembe,
ibyo bintu bakavuga ngo ntibisobanutse ngo ni amayobera, mu gihe ijambo ry'Imana rivuga yuko ari igitabo nk'igitabo cy'ibyahishuwe Yesu Kristo, avuga ngo ibyahishuwe na Yesu Kristo. Ntabwo ari ibyahishuwe ahubwo ni ibyahishuwe, nta mayobera narimo. Kandi Yesu Kristo akavuga ngo hahirwa umuntu usoma amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Kuko igihe kiri bugufi. Hari amagambo hano nshaka kubasomera muri kino cyigisho ku iparagrafe ya 248. Yesu Kristo hari amagambo hano umujyanama aranditse ngo umuhanuzi aravuga ati hahirwa usoma, hariho abantu batazasoma, aba nta migisha bafite, hahirwa n'abumva. Hariho nanone bamwe banga kumva ikintu icyo ari cyo cyose cyerekanwe n'ubuhanuzi, abagize iryo tsinda nabo nta migisha bafite. Mwari muzi ko hari abantu banga ubuhanuzi? Mwari muzi ko hari abantu ujya kubwira iby'ubuhanuzi akavuga ati ibyo bintu ntacyo bimaze mu gakiza? Mwari muzi ko hari abantu bafata umugabane umwe w'agakiza w'inyishu yo kwihana no kwarirwa ibyaha cyangwa yo gutsindishirizwa, iyo nyigisho akaba ariyo baremereza cyane, nubwo bwose ko tuzi ko inyishu yo kwihana yo gutsindishwa ari umutima w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Ariko hari abantu Satani agenda agashyiraho hantu cyane, bakavuga ati ibyo bintu by'ubuhanuzi byo gutera ubwoba, ibyo bintu ntacyo bimaze, icy'ingenzi ni ukwiga. Reka mbabwire, hano baravuze ngo hahirwa usoma, hariho abantu batazasoma, abo nta migisha bafite. Hahirwa n'abumva, hariho nanone bamwe banga kumva ikintu icyo ari cyo cyose cyerekanwe n'ubuhanuzi, abagize iryo tsinda nabo nta migisha bafite. Kandi bitondera ibyanditswe muri icyo gitabo. Abantu benshi banga kumva imiburo n'amabwiriza biri mu gitabo cy'ibyahishuwe. Nta muntu n'umwe muri abo bose ushobora kwitega kubona imigisha yasezeranywe. Abakereza ingingo zivuga ubuhanuzi kandi bakagira urw'amenyo ibimenyetso byavuzwe aha mu buryo bukomeye, aba bantu bose banga kuvugurura imibereho yabo no kwitegura ukuza k'umwana w'umuntu ntibazagerwaho n'imigisha. Mbese nimubona abantu benshi cyane muri iyi minsi bahagarara bakarwanya ubuhanuzi bakavuga bati vuga Yesu gusa, ariko iyo nyigisho ivuga ngo vuga Yesu gusa yamaze no kuba gikwira no mu bayobozi b'itorero ryacu bamwe na bamwe. Iyo nyigisho y'abajesuite yitwa One Project, inyigisho ivuga ngo vuga Yesu gusa, ibindi ubyihorere, ntiwirirwe ujya mu bintu by'ibimenyetso byo kwa Yesu Kristo, wowe bwira abantu Yesu gusa. Ubwo ni ubuyobe, ubwo ni ubuyobe bukomeye cyane. Nari ndimo mbabwira uburyo William Miller yize igitabo cya n'ibyahishuwe, maze ibyo bintu bitangira kumusobanukira. Ariko igihe yabyigaga hari hariho iyindi nyigisho y'ikinyoma yavugaga ngo igihe cy'imyaka 1000 kizabaho mbere y'uko isi irangira. Iyo nyigisho yavugaga yari yabagikwira, yavugaga ngo yavugaga iby'ubwami bw'umwuka bwa Kristo. Reka nsoma amagambo kugira ngo mubyumve. Afatiye ku buryo ubuhanuzi bwagiye busohora mu bihe byashize nk'ikintu ngenderwaho mu kwemeza ko ibyari bitarasohora bitazabura kubaho, yabashije kwemera ko igitekerezo cyari cyarabaye gikwira cyavugaga iby'ubwami bw'umwuka bwa Kristo igihe cy'imyaka 1000 kizabaho mbere y'uko isi irangira, kidashyikiwe n'ijambo ry'Imana. Iyi nyigisho yerekanaga imyaka 1000 y'ubutungane n'amahoro izaba mbere yo kugaruka kwa Kristo. Yahakanaga ibiteye ubwoba bizaba ku munsi w'Imana. Ndagira mbabwire yuko igihe William Miller ngo yiga igitabo cya n'ibyahishuwe, muri icyo gihe hari hariho n'indi nyigisho nayo y'ikinyoma yavugaga ngo igihe cy'ubwami bw'umwuka bwa Kristo, aho bavugaga yuko mbere y'uko Yesu Kristo atunguka ku bicu aje kujyana abacunguwe, hakabaho umuzuko wa mbere. Bavugaga yuko hazaba hashize imyaka 1000 isi yirereye mu mahoro, itari n'icyaha, itari mu muvunga. Iyo nyigisho ngo yari yaremewe n'abantu benshi cyane.
yari yaremewe n'abantu benshi cyane bavugaga yuko Yesu Kristo azaza, isi imaze imyaka 1000 yibereye mu mutuzo nta kibi kiyirangwaho. Ariko William Miller binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana ngo yaje kubona ko iyo nyigisho ari ikinyoma, kubera yuko yari yaragiye asoma ubuhanuzi bwose uko umukiza yagiye abuvuga, kandi akabona yuko uko ibintu byose byagiye bivugwa ariko bizasohora, ariko yareba kurukurikirane rw'ubuhanuzi akabona yuko iyo myaka 1000 nta hantu iboneka. Maze noneho William Miller niko guhaguruka iyo nyigisho agaragaza yuko itabanye amahoro n'ijambo ry'Imana. Igihe rero William Miller mu by'ukuri yagaragazaga yuko iyo nyigisho itabanye amahoro n'ijambo ry'Imana, yabigaragaje agenda afata ubuhanuzi bwose bwagiye buvugwa n'ijambo ry'Imana, agaragaza ukuntu bwagiye busohora kandi bugasorera ku gihe cyabwo. Avuga nk'urugero ibihe 7 Nebukadinezari yari yahanuye azamara mu ishyamba iby'ibyumweru 70, uburyo ibyo bintu byose byagiye bisohora. Ubuhanuzi bwo muri Daniel cya 24 byavugaga iby'iminsi imyaka 190 Abayuda bari barahawe. Ibyo bintu byose agenda agaragaza ukuntu byagiye bisohora, bisoza noneho agaragaje yuko mu by'ukuri uyu murongo abantu bigishirizagaho upfuye. Ariko muri icyo gihe ibyo bintu yabivugaga nibwo mu by'ukuri ku isi hanagaragaye ibimenyetso bidasanzwe byo kugaruka kwa Yesu Kristo. Bimwe muri ibyo bimenyetso nibyo twagiye tubona mu cyigisho cyashize. Igihe rero William Miller yabonaga ibyo bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Kristo, muri we ngo yagize ikanguka, maze noneho Umwuka w'Imana ahera ko amuyobora muri Daniel 8 ku murongo wa 14. Ariko noneho mbere yuko ubundi William Miller ayoborwa mu gitabo cya Daniel, muzi yuko iyo turebye muri Daniel 12 ku murongo wa 4 ndetse n'uwa 9 tubona yuko Daniel igihe yerekwaga ubuhanuzi bw'iminsi y'imperuka, William Miller ndimo mbabwira yuko igihe yafataga umwanya we akiga ijambo ry'Imana kandi akimbika ahuza umurongo n'undi murongo, nibwo mu by'ukuri yatangiye guhishurirwa n'amabanga menshi yo mu ijambo ry'Imana. Ariko muri icyo gihe ni nabwo yafashe igitabo cya Daniel byahishuwe akiga umurongo ku murongo, agendeye n'ubundi ku buryo yasobanurizaga ibyanditswe byera ibindi byanditswe byera, maze nacyo ngo gitangira gusobanuka. Ariko noneho ngo muri icyo gihe hari inyigisho y'ibinyoma yavugaga iby'igihe cy'umwuka cy'ubwami bwa Kristo, aho ngo hagomba gucaho imyaka 1000 mbere yuko Yesu Kristo agaruka, isi iri mu mahoro, isi iri mu munezero mbere yuko Yesu Kristo agaruka. Iyo myaka 1000 ikabanza kubaho. Ariko William Miller igihe ngo bihuzaga n'ibyanditswe byera mu ijambo ry'Imana rivuga, yabonye ko ibyo bintu ngo ari ibinyoma, abona yuko ibyo bintu nta rufatiro bifite mu ijambo ry'Imana, ashingiye ukuntu ubuhanuzi bwose Yesu Kristo ngo yagiye avuga bwagiye busohora kandi bugasohora ku gihe cyabwo. Abona yuko ibyo bintu nta hantu biri mu ijambo ry'Imana, maze iyo nyigisho avuga yuko itabanye amahoro na Bibiliya. William Miller muri icyo gihe yari ari kwiga ijambo ry'Imana ndetse ari kwiga igitabo cya Daniel byahishuwe, hari mu gihe ibimenyetso byo kwa Yesu Kristo byari birimo bigenda bisohora. Harimo gusohora bya bimenyetso nk'uko twabibonye mu cyiciro cya 12 cyavuga ngo integuza za mu gitondo. Hari hashize igihe hasoye biriya bimenyetso twabonye nk'ibishyitsi, kwijima kw'izuba. William Miller igihe yabonaga ibyo bimenyetso byose byavuzwe bizabanza kuza kwa Yesu Kristo, yagize gukanguka. Abo mu gihe cye bagize gukanguka, maze ngo muri icyo gihe batangira gushikara kwiga ijambo ry'Imana. Muri iki gihe William Miller yashishikara kwiga ijambo ry'Imana, hari muri icyo gihe n'ibimenyetso byo kwa Yesu Kristo byari birimo bigaragarira amaso y'abantu. Igihe yashishikaraga kwiga ijambo ry'Imana muri icyo gihe, bitewe n'uko abonye ibimenyetso, Mwuka w'Imana ngo yamuyoboye ku gitabo cya Daniel, maze amuyobora ku murongo wavugaga neza noneho
washoboraga gusobanura ibyo kugaruka kwa Yesu Kristo kurenza indi mirongo yose ya Bibiliya, Daniyeli 8:14 nahavuga ngo bizageza iminsi 2300 uko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Ndagira mbabwire ikintu gikomeye cyane kandi abantu bakwiriye kwigira muri iki kintu cyabaye muri iyi myaka. Ubundi aba bantu uko nababwiye yuko muri kino gihe ba William Miller bahagurutse hari mu gihe cy'itoro ry'Isarudi, itorongo ryari rigizwe n'abantu bahunze akarengane bavuye i Burayi, maze abenshi muri bo bari bavuye mu Bwongereza bakajya muri Amerika, maze abantu bagakomeza gutekereza ko abo bantu bagisenga, ariko abo bantu baraguye mu mitima, abo bantu barakurikiye ngo ubutunzi, kugeza igihe noneho abo bantu bari bibereye mu iroro ry'ibitotsi, igihe ngo bari babonye ibimenyetso, bakabona yuko ibyo bimenyetso byavuzwe muri Matayo ndetse n'ahandi hatandukanye ngo twahabonye, ngo barakangutse cyane, maze batekereza ko Yesu Kristo agiye kugaruka. Itoro riva ibuzimu rijya ibuntu, itoro riva mu bitotsi ryari ririmo rirakanguka, ariko ntabwo ari ryose, ahubwo ni abantu bake bo muri ryo. Mbese mu by'ukuri muri iyi minsi abantu baba bari kubona ibimenyetso bakagira ikanguka, nk'uko tubona aba bantu b'Imana muri kino gihe ba William Miller bagize ikanguka bishingiye ku bimenyetso babonesheje amaso yabo. Biratangaje kubona muri iyi minsi ibimenyetso biri kudusohora mu maso. Ibyo bintu byose bikaba byagiye bivugwa n'Umukiza, ibyo bintu byavuzwe mu byahishuwe, nk'uko tubona mu Gice cya 13 tubona yuko ibyahishuwe cya 13 byose biri gusohora mu maso yacu. Iby'inyamaswa yavuye mu nyanja yagombaga gukora, iby'inyamaswa yavuye mu gitaka ya Leta Zunze za Amerika igomba gukora, ibyo bintu byose biri gusohora mu maso yacu, ariko ibyo bintu ukabona bitari gukora ku mitima y'ab'iki gihe. Ni akaga gakomeye cyane. Nyamara turabona ahangaha yuko biciye mu bimenyetso bisohora, Imana iba yifuza kugira uburyo ikangura imitima y'abantu, Imana iba yifuza yuko abantu bagira ibyemezo bafata, Imana iba yifuza ko ari cyo gihe abantu bahita ko bimbika mu byanditswe byera kugira ngo barebe ibintu bigiye kuba bitewe n'ibimenyetso bigaragaye. Biratangaje kubona nk'iki kintu cya coronavirus cyarabaye, ariko ukabona ntacyo bikoze ku mitima y'abantu ngo bibatere kwindika mu ijambo ry'Imana, ngahari Mwuka w'Imana babwira ibyenda kuba, ahari Mwuka w'Imana basobanurira ibintu bigiye kuba mu mwuzuro wabyo. Ba William Miller rero mu gihe cyabo, igihe n'ubwo bwose itorongo ryari riri mu bukonje, kandi mpamya neza yuko ubukonje ryari ririmo butari munsi n'ubundi butari munsi y'ubukonje n'ubundi itorero ry'Imana muri iki gihe ririmo. Kandi n'ubundi mu minsi yashize twasomye amagambo mu kigo kivuga ngo integuza za mu gitondo, tubona neza yuko ubutumwa bwabwiwe iryo torero ryo mu gihe cya William Miller, itorero ry'Isarudi, iryo torero ba William Miller bazamutsemo ryari risinziriye, ryari rihugiranye mu by'isi. Twabwiye yuko ubwo butumwa n'ubundi ngo bureba ubutumwa bw'itorero ry'Ilaodikiya. Reka basomere ayo magambo kugira ngo ahari wenda twongere tuyatekerezeho. Baravuze ku ipaji ya 525 bavuga ku itorero ry'Isarudi byari muri kiragiye, baravuze ngo uko itorero rimeze muri iki gihe ni igihe cyacu, byavuzwe mu magambo y'Umukiza mu byahishuwe ngo ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi, kandi abantu banga kuva mu mutekano babamo udafite icyo ushingiyeho bahabwa uyu muburo ukomeye ngo ariko rero nutaba amaso nzaza nk'umujura, nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira. Rero ndajya mbabwire yuko uko itorero ryari rimeze muri icyo gihe, umwijima ryari ririmo itorero ry'Isarudi nimeze nk'umwijima itorero muri iyi minsi ririmo, cyane ko tumaze gusoma ko amagambo yabwiye itorero ry'Isarudi anarera itorero ry'Imana muri iyi minsi. Kandi nk'uko Imana yakoresheje ibimenyetso bidasanzwe kugira ngo ikangure imitima y'abantu yari imeze nk'iguye ikinya, niko Imana nzi neza yuko yakoresheje ikimenyetso kidasanzwe, kandi kimwe muri icyo kimenyetso wowe unyumva ndajya nkubwire yuko byanyuze mu cyorezo bita coronavirus, kubera ko iki kintu nzi neza ko Imana yagikoze kugira ngo
ikangure imitima y'abagabo n'abagore, kugira ngo ikangure imitima y'abasore n'abakobwa, kugira ngo ikore ku mitima y'ingeri zose, imitima ishobora gukorwa ikitegura Yesu Kristo. Ubu igomba kwitegura. Ubu nari ndimo mbwira umuntu twaganiraga mu mwanya washize, ndimo mubwira yuko ubundi umuntu ubutumwa bw'ububyutse n'ivugurura bwatangiye 2010 mu itorero ry'Adventiste butakozeho, bukamusiga uko ari, maze iki gihe cya coronavirus nacyo kikaza, uyu muntu akaba atari gukorwaho. Bimeze nk'aho uwo muntu atazigera anakorwaho, bimeze nk'aho uwo muntu azatambukwaho, kandi ibi bintu ndabibabwira mpamanya n'umwuka w'Imana ko uwo muntu afite umutima ukomeye cyane. Uwo muntu afite umutima ukomeye kurenza uko umuntu ashobora kubivugisha akanwa, kubera yuko ibi bihe turimo ni ibihe Imana iri gukoresha, nk'uko yakoresheje ibimenyetso by'ibigaragara mu gihe cy'itorero ry'Isarudi ryari ryarabaye ubutita, ryari rimeze nk'intumbi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Ariko tubona abantu bamwe bagize mu by'ukuri ubutwari, bakagira amaso areba, maze babona ibyo bimenyetso ngo bagahita ko bakanguka. Itorero rikamera nk'irivuye mu gituro, itorero rikamera nk'irivuye mu rupfu ryari ririmo, maze abantu bakangukira gutangira kwiga. Igihe ibyo bimenyetso bari babibonye, bya bindi twabonye integuza za mu gitondo, nibwo hatangiye abantu batangira kwimbika mu ijambo ry'Imana. Kandi icyo gihe ni nacyo gihe William Mireri nawe ngo yari ari kwiga ijambo ry'Imana mu buryo budasanzwe, ndetse akataje mu kwiga igitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe. Maze noneho muri icyo gihe Imana imuyobora ku murongo uri muri Daniyeli 14, uvuga ngo bizageza iminsi 2,300 ko bugiye bukiranye ubuturo bwera buzabone kwezwa. Ubundi uhereye kera kose igitabo cya Daniyeli cyari igitabo kibumbye gifatanyishije ibimenyetso, kubera ko Daniyeli 12 ku murongo wa 4 ndetse n'umurongo wa 9, igihe Daniyeli yerekwaga iby'iminsi y'imperuka, igihe yari amaze kwereka ubuhanuzi bureba iminsi y'imperuka, ngo yifuje kumenya ibyo bintu. Ariko ku murongo wa 4 marayika aramubwira ati, nuko Daniyeli igendere, bumva igitabo cyawe gifatanisha ikimenyetso, kuko ibi bintu atari ibyawe, ahubwo ni iby'igihe gishize kera, ni iby'igihe cy'imperuka. Igihe cy'imperuka nk'uko tubibona, igihe cy'imperuka ubundi cyatangiye mu cya 798, igihe Papa Pio wa gatandatu yafungirwaga muri gereza i Valence. Ubundi hano mu gitabo cy'intambara ikomeye tuzabibona, hagaragaza neza, tuzasoma amagambo agaragaza yuko nibwo igihe cy'imperuka cyatangiye mu cya 798. Rero ushobora kubaza mukavuga ati, mbese ko uhereye ku gihe cya Daniyeli igitabo cya Daniyeli kitumvikanaga, ko cyari kibumbye, ko cyari gifatanyije ikimenyetso, ibintu birimo nta muntu ushobora kubisoma akabyumva, kuki ba William Mireri baba bari batangiye kubisoma bakabyumva? Ndagira mubwire ko ba William Mireri batangiye gusoma iki gitabo igihe cy'imperuka cyaratangiye, kubera ko Daniyeli yarabwiwe ngo ibyo bintu bumva igitabo cyawe gifatanyije ikimenyetso, kuko ni iby'igihe cy'imperuka. Abantu mu gihe cy'imperuka nibo bagombaga gutangira gusoma ubuhanuzi bwa Daniyeli bakabwumva. Abandi bantu bose mbere yaho ntabwo bagombaga kuvumbura ubwiru buri muri kino gitabo. Rero igihe cy'imperuka cyatangiye mu cya 798, kandi ba William Mireri bari bariho nyuma y'icyo gihe. Niyo mpamvu igihe bari batangiye gusoma ubwo buhanuzi batangiye kubwumva. Ubuhanuzi bwaravugaga ngo bizageza iminsi 2,300 ko bugiye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. William Mireri igihe yari ageze kuri iri somo ngo ryamuteye gutekereza cyane. Impamvu ngo byamuteye gutekereza cyane, muri icyo gihe yasomaga uyu murongo wo muri Daniyeli 14, ngo hariho inyigisho yabaye gikwira yavugaga ko ubuturo isi ari ubuturo bwera. Igihe yarasomye ngo nyuma y'iminsi 2,300 ubuturo bwera buzezwa, mu bitekerezo byese ko yumva ko ubwo ari isi izezwa. Kandi mu rwa 2 rwa Petero igice cyaho cya 3 ku murongo wa 7 gukomeza, hari amagambo agaragaza yuko ku iherezo Yesu Kristo agarutse isi izejeshwa umuriro. Ubwo William Mireri yahise akavuga ati, niba nyuma y'iminsi 2,300, kandi yari afite ihame ibyo muri Ezekiel 4:6 rivuga yuko umunsi ungana n'umwaka.
iminsi 2300 rero yahise ko yumva ko ari imyaka 2300 mu buryo bwa gihanuzi. Maze none asomye ko nyuma y'imyaka 2300 ubuturo bwera buzezwa, kandi hakaba hari inyisho bavuga ko ubuturo bwera ari isi. Ubwo yumvise ko ari isi izezwa yejeshejwe umuriro Yesu Kristo agarutse. Maze guhera icyo gihe nibwo ngo yatangiye kwigisha mu by'ukuri, yahise kwiyumvisha yuko nyuma y'iminsi 2300 cyangwa se nyuma y'imyaka 2300 isi izezwa yejeshejwe umuriro Yesu Kristo akagaruka. Ibyo bintu ngo amaze kugera kuri uwo mwanzuro, ubundi ngo uwo mwanzuro yawugezeho mu cya 818 ngo yari amaze imyaka 2 yose yicaye yindika mu byanditswe byera ari kwiga ubuhanuzi. Ndajya mbabwire yuko ntaga ari ibintu bipfa kuza gusa, ni ibintu bisaba ko umuntu yahereje umwanya Bibiliya. Namwe nimwibaze, uyu mugabo ngo yari amaze imyaka 2 yose yicaye ari kwiga, ari guhuza umurongo n'undi murongo, ari kugenda ahuzahuza kugeza igihe iri somo ngo yarihujije. Maze noneho agera ku mwanzuro abona yuko neza ubwo nyine nyuma y'imyaka 2300 ubuturo bwera buzezwa, kandi ubuturo bwera muri icyo gihe bavuga ko ari isi. Agera ku mwanzuro w'uko ubwo Kristo azagaruka isi kejejwe umuriro. Yasigaranye ikibazo cyo kwibaza ngo none se iyi myaka yabitangira ryari kandi kazasoza ryari? Nibwo yatangiye guhuza imirongo n'imirongo, maze agera muri Danieli aho bagaragaza iyo myaka igihe izatangirira, nk'uko tubona muri Danieli cya 8 umurongo wa 25 ugiye cyakenda ku murongo wa 25 basobanura iby'iminsi ibyumweru 70. Kuko iminsi 2300 tubona yuko irimo imigabane 2 y'ingenzi. Umugabane wa mbere ni imyaka 190 cyangwa se ibyumweru 70 byahawe ishyanga ry'Abayuda, kandi ibyo byumweru 70 burya ni nabyo bitangira iyo minsi 200, nibyo bitangira iyo myaka 2300. Rero kuba ibyo byumweru 70 cyangwa se imyaka 190 yahariwe ishyanga ry'Abayuda ariyo myaka mu by'ukuri igize umugabane w'imyaka 2300, kandi akaba ariyo myaka itangira iyo myaka 2300, dushobora neza turamutse tumenye igihe ibyumweru 70 byatangiriye, ubwo tuba tunabonye igihe imyaka 2300 nayo yatangiriye. Ibyumweru 70 rero iyo turebye ku murongo wa 24 igice cya 9 baravuga ngo ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera, ubwoko bwa Danieli bwa ubwoko bw'Abayuda, kugira ngo ibicumuro bikibwe, ibyaha bishire, gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranuka kw'iteka ryose, ibyerekanwe n'ibyaha bifatanishwa ikimenyetso, ahera cyane hasigwa amavuta. Ariko ku murongo wa 25 igice cya 9 bahita kubasobanura igihe ibyo byumweru 70 cyangwa imyaka 190 Abayuda bari bahawe ikuye ku minsi 2300 yagombaga gutangira. Kandi ubwo igihe iyo myaka yagombaga gutangira imyaka 190 yari hawe Abayuda, ni nacyo gihe gitangira imyaka 2300. Ku murongo wa 25 baravuze ngo ubimenye yuko uhereye igihe bazategekera kubaka i Yerusalemu bahasana hazacaho ibyumweru 7, maze hazacaho ibyumweru 7, haceho ibindi byumweru 62 kugeza kuri Mesiya umutware. Maze ibyo byumweru 62 nibishira, Mesiya umutware azakurwaho. Maze haza ikindi cyumweru kimwe nikigera hagati, haza ikindi cyumweru kimwe, uwo mutware azasezerana na benshi. Ayo ni amagambo arimo ikinyuma nikigera hagati, azabuzanya ibitambo n'amaturo, umurimbuzi azaza kwibazira. Ndajya mbabwire yuko Danieli mwiyerekwa yabwiwe yuko imyaka 2300 imyaka ibyumweru 70 byagombaga cyangwa imyaka 190 yagombaga gutangira ku itegeko ryagombaga gutangwa ryo gusana Yerusalemu. Kandi iryo tegeko ryo gusana Yerusalemu tubona yuko ryatanzwe muri 157 ritanzwe n'umwami Aritazerusi w'Abamedi n'Abaperesi imbere ya Yesu Kristo. Ubwo rero uvuga
ngo niba guhera ku itegeko ryo gusana umurwa wa Yerusalemu ariho imyaka 490 cyangwa se ibyumweru 70 byagombaga gutangira kubarwa, kandi iyo myaka ikaba ari umugabane w'imyaka 2300, kandi iyo myaka akaba ari nayo myaka itangira iyo myaka 490 aho itangirira akaba ari naho duhera dutangira tubara imyaka 2300. dushobora guhita kutubona aho imyaka 2300 yahereye, kuko aho yahereye ni naho imyaka 490 yakuwe kuri yo naho ihera. ubwo ni ku mwaka wa 457 mbere ya Yesu Kristo, igihe umwami Aritazerusi w'Abamedi n'Abaperesi yatangaga itegeko ryo gusana Yerusalemu. Rero niho imyaka 2300 iherwa ibarwa. ubwo uhereye kuri uwo mwaka William Miller yarabaze, maze noneho asanga iyo myaka izasoza mu cya 844. abonye yuko iyo myaka izasoza mu cya 844, uwo mwanzuro yawugezeho mu cya 818, amaze imyaka 2 yiga ijambo ry'Imana yimbitse, maze noneho ahita ko yanzura mu mutwe yuko habura nk'imyaka 25 gusa Yesu Kristo akagaruka. kubera ko mu cya 818 aho yari ageze kuri uwo mwanzuro, amaze kubara igihe iyo myaka yatangiriye, imyaka 2300, abona yuko yatangiye muri 457, abaza abona yuko izasoza mu cya 844, yahise kabona yuko kuri uwo mwaka yari ariho cya 818, abona yuko hasigaye nk'imyaka 25 gusa ngo Yesu Kristo agaruke. ibyo bintu amaze kubimenya, ngo yagize ubwoba bukomeye cyane bwo kubitangaza, kugeza ubwo ngo haciyeho imyaka yamaze imyaka 5. mu by'ukuri ngo afite ubwoba, yafashe imyaka 5 ari kwiga ibyo bintu, ariko afite ubwoba bwo kubitangaza. iyo turebye reka turebe ku ipaje ya 239, baravuze ngo maze kwemera nta shiti yuko ibizabaho uko bivugwa mu byanditswe bigomba gusohora muri icyo gihe gito, kandi nshingiye ku gihamya cyari cyakoze ku ntekerezo zanjye, nagize ikibazo kinkomereye cyerekeranye n'inshingano mfite ku batuye isi. ntiyashoboraga kwiyambura umutima umwumvisha ko afite inshingano yo kugeza ku bandi umucyo yari amaze kubona. yari yiteze guhura n'abamurwanya nihuse cyane. ubundi William Miller ngo amaze kugera kuri uyu mwanzuro, yamaze imyaka 5 ari mwishidikanya, ari mwishidikanya, kugeza ubwo ibi bintu yagendaga abibwira abantu gake gake ababashiye kubona, ariko kubyamamaza nk'ibyiringiro afite ku mugaragaro, ibyo bintu ngo byaramuremereye cyane. murumva ko yaravumbuye iri banga cyangwa se uyu mucyo wari umwishukiye mu cya 818, ariko ngo yamaze imyaka 5 ari mwishidikanya, kugeza ubwo noneho ngo mu by'ukuri ubundi bagaragaje neza yuko ngo ibi bintu byaragiye bimubyimba mu mutima, kugeza ubwo ngo yageze aho yumva yuko afite inshingano yo kubibwira abantu. niyo magambo hano nayo ntangiye gusoma. yari yiteze guhura n'abamurwanya baturutse mu batubaha Imana, ariko yari afite ibyiringiro yuko abakristo bose bazashimishwa n'ibyiringiro byo kubona umukiza bavugaga ko bakunda. ubwo yari afite gusa bwari ubwuko muri uko kwishimira cyane gucungurwa kwabo guhebuje kwari kugiye kubaho bidatinze, benshi bari kwakira iyo nyigisho batabanje gusuzuma ibyanditswe byera ubwitonzi mu buryo buhagije ngo bagaragaze ukuri bavuga. bityo rero yabanje kugira impungenge zo kukubwiriza, atinya ko yaba ari mu ikosa kandi akaba intandaro yo kuyobya abandi. noneho inshingano yo kumenyesha abandi ibyo yizeraga kubyigishwa mu buryo busobanutse neza mu byanditswe yaremereye umutima we ifite imbaraga nshya. yaravuze ati, ubwo nabaga mvugiranye mu kazi kanjye, numvaga aya magambo adahwema kuvugira mu matwi yanjye ngo, genda ubwire abatuye isi iby'akaga kabategereje. iri somo ntiryahwemaga kunza mu bitekerezo rivuga riti, nimbwira umunyabyaha wa munyabyaha gupfa ko uzapfa, maze nawe ntugire icyo uvuga
cyo kuburira umunyabyaha ngo ave mu nzira ye, uwo munyabyaha azapfa azize ibyaha, ariko amaraso ye ni wowe nzayabaza. Ariko nuburira umunyabyaha ngo ahindukire ave mu nzira ye, nadahindukira ngo ave mu nzira ye, azapfa azize ibyaha bye, ariko wowe uzaba ukije ubugingo bwe. William Mireri yakomeje mu by'ukuri kuguma mu ishidikanya kugeza ubwo hano reka mbabwire ngo imyaka 9 yose yarinze ishira, William Mireri atari yagira ikintu atangaza, yagira ikintu ajya gutangaza, akumva ubwoba buramutashye, akavuga atari wenda abantu bazayiba biturutse kuri nge. Kugeza igihe guhera mu cya 818 yaje gufata icyemezo kidasanzwe cyo kugaragaza ibyiringiro bye ku karubanda mu mwaka w'icya 831. Niho yaje gufata icyemezo. Reka nsome ayo magambo. Baravuze ngo yashidikanyije imyaka 9 yose, ariko ubwo umutwaro ukomeza kumuremera mu mutima, kugeza ubwo mu mwaka w'icya 831 byabaye ituro ya mbere yavuze impamvu zo kwizera kwe kumugaragara. Noneho rero igihe yaratangiye kugaragaza ibyiringiro bye, hari ikintu ngo cyamubereye ingomezi cyane. Bigeze mu cya 833 haciyeho imyaka 2 gusa, nibwo hahise kwasohora ikindi kimenyetso cyo kuza kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo yari yaravuze muri Matayo, nk'uko tubona muri Matayo cyaho cya 24 ku murongo 29, hari amagambo Yesu Kristo yari yaravuze yatumye William Mireri none ahita akabona ko Yesu Kristo agiye kugaruka, maze ibyo bintu bimwongerera imbaraga, gucika intege kurashira, ahubwo ajya mbere. Matayo 24 umurongo wa 29 hari amagambo avuga ngo ariko hanyuma y'umubabaro wo muri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima n'ukwezi nikuzaba umwezi wako, n'inyenyeri niho nshaka kugira, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ikintu cyitwa kugwa kw'inyenyeri ni ikintu gikomeye cyane cyabaye, mu gihe cya William Mireri, cyamuhamirije neza yuko ibyo ari kuvuga ari ukuri, cyamuhamirije neza yuko adakwiriye gutezuka ku kwigisha ubutumwa Imana yari yamuhaye. Baravuze ngo hari amagambo hano bavuga bavuga kuri icyo kintu. Baravuze ngo mu mwaka w'icya 833 paje 142 baravuze ngo mu mwaka w'icya 833 nyuma y'imyaka 2 Mireri yatangiye kwigisha mu ruhame ibihamya byerekana ko Kristo ari hafi kugaruka, ndetse n'ibimenyetso biheruka mu byagaragaye byari byaravuze n'umukiza ko bizerekana kugaruka kwe. Yesu yaravuze ati inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru. Na Yohana ubwo yerekwaga ari mu nzozi yavugiye mu byahishwe ibimenyetso bigomba kubanziriza umunsi w'Imana ati inyenyeri zo ku ijuru zizagwa hasi, nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije. Ndagira mbabwire ko abanditsi bandika ku by'izi nyenyeri zaguye muri Amerika, hari ikintu bavuze giteye ubwoba. Umwanditsi umwe yaravuze ngo nta mvugo y'umuntu yashoboraga kwandika ibihwanye rwose n'ishusho y'ibyabaye utarabibonye. Ntashobora kwiyumvisha by'ukuri ubwiza bw'ibyabaye. Byasaga n'inyenyeri zose zo ku ijuru zari zakoraniye hamwe zikegera ubushorishori bwo mu kirere, maze zikohereza umucyo wazo icyarimwe mu mpande zose. Nyamara umubare wazo wasaga n'utagabanuka na gato. Ibihumbi n'ibihumbi by'inyenyeri zindi zakurikiragaho bwangu nk'aho ziremwe uwo mwanya. Kubw'ibyo ntibyashobokaga kubona ishusho itunganye y'igiti cy'umutini kiragarika imbuto zacyo iyo gihungabanyijwe n'umuyaga mwinshi, yari kurushaho kwerekana iby'icyo gihe. Uyu ni umwanditsi w'amateka wavuze iby'ukuntu izo nyenyeri zaguye. Rero igihe William Mireri yari atangiye mu by'ukuri kugaragaza ibyiringiro bye by'ubuhanuzi yari yarize, bwagaragazaga ko Yesu Kristo azaza mu cya 844, bwagaragazaga iherezo ry'iminsi
2,300 yahise kabona ikindi gihamya kimushyigikira cyane mu byo Kristo yari yaravuze bizabanza kuza kwe, maze mu cya 833 inyenyeri zo ku ijuru ziragwa, ikirere cyose ngo kiburwererane. Ibyo bintu biba hashize imyaka 2 atangiye kwigisha ubutumwa bugaragaza ko Yesu Kristo agiye kugaruka, maze ibyo bintu nabyo ngo bimubera inkomezi. Noneho ajya mbere atangira kwigisha ubwo butumwa mu mbaraga ikomeye cyane. Ndagira mbabwire ko igihe yigishaga ubwo butumwa isi yaranyeganyeze, umubare munini w'abantu bose baherera mu ruhande rwe, kandi ibyo bintu tuzabibona mu byigisho bizaza. Nubwo bwose mu by'ukuri abantu bose bakangutse, ariko abo bantu bose bakangutse bakavuga ko biteguye gusangana Yesu Kristo, tuzasanga yuko aribo bagize umugani w'abakobwa 10. Tuzabona yuko bahari harimo abanyabwenge ndetse n'abapfu. Hari harimo abantu bakangutse mu by'ukuri bakangukiye gusa mu kintu cy'ikigare, ariko nta gukorwaho ku mitima yabo. Kandi ibyo bintu byabaye bishushanya byerekana ipica y'ibintu natwe bigomba kuba muri iyi minsi yacu, y'ibintu duhagazemo. Uburyo nubwo bwose abantu bose bavuga ko bakijijwe kwa Yesu Kristo, ariko harimo itsinda ry'abantu tuzabona rimeze nk'itsinda ryari ririho muri kino gihe cya William Mireri, bavugaga ko bategereje kugaruka kwa Yesu Kristo. Wabonaga mu maso yabo cyangwa se mu bigaragara inyuma ukabona nk'aho biteguye, nyamara ari abapfu. Mu byisho biri imbere tuzabibona cyane. Ibikanguka ryabayeho riturutse ku butumwa bwa William Mireri ni ipica neza y'ikanguka ririho muri iki gihe, ari nayo mpamvu umuntu wese akwiye kureba ikanguka afite, akareba niba ibyo bintu atari amarangamutima, akareba niba ibyo bintu bifite imizi mu mutima neza, akareba niba ibyo bintu mu by'ukuri bizasoza agiye mu mugabane w'intama atagiye mu mugabane w'ihene. Kubera yuko ibintu byabaye muri uyu mwaka bigomba kongera kwisubira uko byagenda kose. William Mireri rero yakomeje kwigisha ubwo butumwa cyane, kandi abwigishanya imbaraga ikomeye cyane. Ariko noneho tubona yuko igihe yabwigishaga ngo bwari ubutumwa butajenjetse, bwari ubutumwa ngo bukora ku mitima y'ababwumva cyane. Bwari ubutumwa ngo bukomeye cyane, bwari ubutumwa ngo bukora ku mitima, bwari ubutumwa ngo bucyaha inkozi z'ibibi zo muri icyo gihe, bwari ubutumwa bwahuranye icyaha budaciye ku ruhande, kandi ngo abantu benshi cyane bwarabihanishije, benshi bajya mu mwanya wo kwitegura kugaruka kwa Yesu Kristo. Ariko nk'uko mu by'ukuri William Mireri byamugendekeye, ni nako natwe bigomba kutugendekera. Mbese William Mireri byamugendekeye gute igihe yigisha ko Kristo agiye kugaruka? Yahuye n'abantu benshi cyane ngo bamurwanya, kandi bamurwanya bivuye inyuma. Ibyo bintu neza byerekana uburyo natwe ngo tugomba guhura n'abantu baturwanya mu buryo budasanzwe. Mu byigisho bizakurikiraho tuzabona uburyo mu by'ukuri William Mireri nubwo bwose yigishije ko Yesu Kristo azaza mu cya 844, ariko William Mireri byasoje mu by'ukuri itsinda ryavuga ko Yesu Kristo azaza ribwiriza ubwo butumwa. Tuzabona urujijo baje kugwamo rukomeye cyane, kandi icyo kintu baguyemo cy'akayubi natwe tuzakigiraho, kubera yuko amatariki yari yavuze bwa mbere yabanje guhusha. Amaze guhusha muri uwo mwaka igihe yari yavuze ntiyaza, maze bibasaba kongera gutuma bakagera mu muhindo cya 844, nk'uko tubona ko byaje kugeza ku itariki 20 z'ukwezi kwa 10 cya 844. Bagiye bagira guhusha ku matariki, maze ibyo bintu bibaca intege. Ari naho haje kuba mwishungura, haboneka abakobwa b'abanyabwenge n'abakobwa b'abapfu. Abakobwa b'abanyabwenge n'abakobwa b'abapfu, kandi ibyo bintu natwe bigomba kongera kubaho. Ariko wenda kuko tuzayibona neza tukabyinjiramo uburyo bahushije, maze uko guhusha kugahita ko guteza ishungura, tukanabyigiraho n'icyo bishushanya muri kino gihe cyacu natwe. Reka wamitwe duse nk'abahazigamiye
tuze ku kintu cyitwa kurwanywa kwa William Mireri ari kubwiriza ubutumwa bwo kugaruka kwa Yesu Kristo. Iki kintu cyitwa kurwanywa kwe n'uburyo yarwanyirwaga gurukirwa n'abantu n'abayobozi b'idini muri icyo gihe ndetse n'abasiyantifike bari bariho muri icyo gihe, bishushanya neza uburyo abantu batwaye ubutumwa bwo kugaruka kwa Yesu Kristo, abantu barimo bagaragaza ibimenyetso byo kuza kwa Yesu Kristo n'uburyo Yesu Kristo agiye kuza, nabo ubundi bagomba kurwanywa cyane. Hari amagambo hano nifuza kubasomera agaragaza iyo pica. Baravuze ku ipaji ya 246 twegera ku musozo. Ndifuza yuko dusoreza ku kintu cyitwa ubukobanyi. Ubukobanyi bwabaye ku butumwa bwa William Mireri, uburyo bamuhagurukiye bitewe n'uko yafashe igihe akiga ijambo ry'Imana maze agahishura ibihishwe abantu benshi cyane batari barigeze bageraho. Ariko nimurebe ipiki hano y'uburyo bamuhagurukiye bakamukoba, bakavuguruza ibintu bye, kandi ibi bintu nibyo bigomba kwisubira mu gihe cyacu. Mwebwe mwe mubyiteze, uretse yuko n'ubundi muri kino gihe biriho. Baravuze ku iparagrafi ya 2 paji ya 243 baravuga ngo abakobanyi batungaga urutoki mu byaremwe nibibaho ku gukurikirana kw'ibihe kutahindukaga, ku kirere cy'ubururu kitari cyarigeze kigusha imvura. Ubundi bahujije ibi bintu byabaye mu gihe cya William Mireri babihuza n'ibintu byabaye mu gihe cyo kwa Nowa, kandi babihuza n'ibintu bigomba kuba mu gihe cyacu. Nk'uko mu gihe cyo kwa Nowa yabwiye abantu yuko imvura izagwa bakamukoba, niko no mu gihe mu by'ukuri cya William Mireri yabwiye abantu yuko hari ibintu bidasanzwe byenda kubaho baramukoba. Kandi natwe niko ibi bintu bigomba kubaho mu gihe cyacu. Abantu bagomba kubwirwa ibyenda kubaho hashingiye ku bimenyetso, kandi abo bantu bagakobana cyane. Nk'ubu ngubu iyo urebye abantu uburyo bari kubwirwa iby'iki cyorezo, bakabwirwa uburyo iki cyorezo gifitanye isano n'irangira ry'isi, ariko ukabona abantu bari kubisekera, ukabona abantu bari kubikoba. Ariko reka mbabwire, burya naje kumenya neza yuko ikintu abantu mu by'ukuri icyo abantu bashoboye gusa ni uguseka abantu bababanjirije. Icyo cy'abantu baragishoboye bagaseka bababanjirije, ariko ugasanga mu by'ukuri abo bantu bose basekuru ni bamwe, amatwi yabo namwe, amaso yabo namwe. Uko basekuru barebaga niko nabo bareba, uko bumvaga niko bumva. Mbese ugasanga nta tandukaniro, ugasanga ibintu biba byarabaye mu gihe cyashize nta nubwo byigeze bibera abantu akabarore. Nk'ubu iyo urebye ukuntu abantu badamaraye, iyo urebye ukuntu abantu batari gukora ikintu cyose gishoboka ngo bitegure, wibaza abantu mu by'ukuri ibintu byabo bikagutangaza. Hari ikintu rero hano baravuze ngo paragrafe ya 3 paje 243 baravuze ngo Kristo yavuze ko hazabaho kutizera nk'uko ku byerekeye kugaruka kwe, nk'uko abantu bo mu gihe cya Nowa batigeze babimenya kugeza aho umwuzure uzi ukabatwara bose, niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzaba. Igihe abavuga ko ari abana b'Imana bazifatanya n'ab'isi, bakabaho nk'uko ab'isi babaho, kandi bakifatanya nabo mu bibanezeza byabuzanijwe. Igihe ibinezeza ab'isi ari nabyo bizaba binezeza itorero, inzogera zihamagarira abantu kujya mu bukwe zikaba zivuga, kandi abantu bose bakaba barangamiye imyaka myinshi yo kugubwa neza ku isi. Icyo gihe mu kanya gato nk'uko umurabyo urabiriza mu ijuru, nibwo bazabona iherezo ry'ibyo bari bitezeho amakiriro, ndetse n'ibyiringiro byabo biyoyotse. Mbega ukuntu aricyo gihe duhagazemo, mbega ukuntu akagahe turimo ariko gahe neza turi gusoma aha ngaha. Mbega ukuntu mu by'ukuri abantu muri iyi minsi ndi no kubabona nkabona ko n'ubundi biteza imyaka myinshi yo kugubwa neza. Ariko mbega ukuntu abantu bagiye kubona ibintu bihindutse bagatungurwa rwose. Ndagira mbabwire yuko nzi neza yuko aricyo gihe turimo, nubwo bwose bishobora kuvuga abantu bakavuga bati ibyo byamwe bivugwa kandi n'ubundi na n'iki gihe nta kidasanzwe.
ariko ndagira mbabwire yuko ubu turi mu bihe bidasanzwe cyane kandi uwitegura niyitegure. Bakomeje bavuga ngo nk'uko Imana yohereje umugaragu wayo kuburira isi iby'umwuzure wari wegereje, ni nako yohereje intumwa yatoranyije kugira ngo zimenyeshe abantu ko urubanza ruheruka rwegereje. Kandi nk'uko abo mu gihe cya Nowa basekaga bagakwena ibyo umubwiriza wo gukiranuka yavugaga, niko n'abantu benshi bo mu gihe cya Mireri bahaye urw'amenyo amagambo y'imiburo, ndetse bamwe bari abo mu bwoko bw'Imana. Ni impamvu inyigisho baravuga bati ni impamvu inyigisho n'ibibwirizwa byerekeye ukugaruka kwa Kristo bitakiriwe neza n'amatorero, mu gihe ukugaruka kwa Kristo kuzanira abanyabyaha ibyago no kurimbuka, intungane zo kuzizanira ibyishimo n'ibyiringiro. Uko kuri gukomeye kwakomeje kubera ihumure idahemuka ku Mana zo mu bihe byose. Ni impamvu nk'uko biri kuwa kwandikishije, uko kuri kwahindutse ibuye risitaza ndetse n'urutare rugusha ku bavuga bose ko ari ubwoko bwe. Umukiza wacu ubwe niwe wasezeraniye abigishwa be ati, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo. Ndagira mbabwire yuko akenshi abantu impamvu barwanya ubutumwa bugaragaza ko Yesu Kristo agiye kugaruka, ikintu cya mbere ni igihamya cy'uko imitima yabo iba igifite utuntu yifuza ku isi. Ubundi nubona uvuze ubutumwa bwo kuza kwa Yesu Kristo bugaragaza ko Yesu Kristo agiye kuza ushingiye ku bimenyetso neza, ukabona umuntu araguhagurukiye arakurwanyije, nubwo atakirirwa avuga amagambo menshi, uzamenye yuko akiri imbuto muri we yo gukunda isi, kubera yuko umuntu wese ukifuza gutinda ku isi kugira ngo abanze arangize ibintu bye runaka, uwo muntu wese yanga ubutumwa bwo kuza kwa Yesu Kristo. Ariko umuntu wese udakunze isi akunda ubutumwa bwo kuza kwa Yesu Kristo, kubera yuko ubwo butumwa bumubwira yuko agiye kubaturwa, agiye gukurwa mu isi y'imuragasani, akajya mu isi itazigera ibamo umubabaro, isi itazigera ibamo ibibazo. Ubwo butumwa rero ni inkuru nziza kuri we, ni inkuru nziza kuri we. Kandi inshuti bavandimwe, ndabingize cyane kugira ngo muri uno mwanya ubwo mu by'ukuri twari turimo twiga ikijo kivuga ngo umugorozi w'umunyamerika, tukaba tubonye iby'umuntu bita William Mireri, tumwigiye ibintu bikomeye cyane. Kandi ndifuza yuko ibintu tumwigiyeho biba mu by'ukuri inkomezi muri twe, kandi natwe bikatubera intandaro yo kuba Imana yaduhishurira amabanga akomeye cyane, yuko Imana irifuza kuyaduhishura kurenza uko twe twabitekereza. Twabonye ko uyu muntu w'Imana yari umuntu mu by'ukuri ugira ishyaka ryo kumenya, ugira ubushake bwo kumenya, kandi ngo yari afite amagara mazima. Ibyo byose twagize icyo tubivugaho, uburyo tugomba kuba bazima mu by'umwuka ndetse no mu gihagararo, twitungira amagara mazima, twita ku mategeko agenga ubuzima, kandi ikindi tugashishikara kumenya tukimbika mu ijambo ry'Imana, twiga ijambo ry'Imana duhuza umurongo n'undi murongo, kugeza igihe Imana iduhishuriye amabanga akomeye cyane. Kandi mu by'ukuri igihe tumaze kuvumbura ibintu bikomeye mu ijambo ry'Imana, nk'uko William Mireri ngo yumvise umutwaro umuremereye, yibaza uburyo ubwo butumwa agomba kubugeza ku batuye isi, niko natwe ibyo bintu bigomba kutubera umutwaro ukomeye, maze natwe tugaharanira kubigeza ku batuye isi kugira ngo tubaburire ibyenda kubaho. Ariko kandi hari isomo rikomeye cyane dukwiriye gukuramo muri iki kintu, yuko igihe tubwiriza ubu butumwa nk'uko byagendekeye Nowa, nk'uko byagendekeye William Mireri, n'abo muri iyi minsi ya nyuma bagomba kubona abantu b'abakobanyi, abantu bakifuza gutinda mu isi, abantu bakibereye mu iroro, abantu bakinejejwe n'ibiri kuri iyi si. Abo bose bazabakoba, ariko we kuzacika intege, uzajye mbere kandi uzakomeza umutima w'urukundo wo kuburira abatuye isi. Iyo niyo nshingano mpamagarirwa, kandi nawe muri iyi minsi niyo nshingano uhamagarirwa. Imana iduhe mu by'ukuri kumva iki twifuzaho, kandi Imana iduhe kwimbika mu ijambo ryayo kugira ngo tuburire abatuye isi ibyenda kuba. Mu by'ukuri inzogera itararenga nibyo nkwifuriza, kandi nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu, amen. Kadusenga. Imana, turagushimira iteka Mana yacu, izina rye rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ukuntu wongeye kuduhugura, tugushimiye ukuntu utweretse iby'umugorozi William Mireri. Twabonye yuko mu by'ukuri yari umuntu uciriritse, ariko umutegurira umurimo udasanzwe. Twamwigiye amasomo akomeye cyane, twabonye yuko utamutoranyije kubera yuko wenda yari yaratangiye abana nawe cyane, cyangwa se ari ahantu
biga ijambo ry'Imana, ahubwo twabonye ko yatangiye mu by'ukuri anakurwanya, ariko akakurwanya atazi ibyo ari byo. Nyuma none igihe yari akangukiye aguhaye umutima wawe, waramwihishuriye kandi umukoresha ibikomeye. Twabonye yuko umurimo we yawutangiye ageze mu myaka 50. Mu by'ukuri ubu butumwa ngo yavuze abwira abatuye isi ko Kristo agiye kugaruka, yabuvuze ageze ku myaka 50. Nta rwitwazo twabona twatanga tuvuga ngo wenda ngo turakuze, ahubwo niba dufite ubushake, Imana iratwereka icyo gukora muri iyi minsi. Reka Imana igomeze kudufasha, reka Imana igomeze kutwongera imbaraga, kandi Mwuka w'Imana yuzura imitima yacu, aduhe imyiteguro ikwiriye, aduhe kuzinuka iyi si, kandi aduhe kurangurura mu ijwi rirenga. Tuburiye abatuye isi bigiye kubaho. Nibyo nisabiye, mbisabira n'umuntu wese uzumva iki cyigisho, mu izina rya Yesu, amen.